Nigakubye sigusoza umugore mwiza. Wandaya. Yasezeranye nawe urwo ruhaza umuntu yarusabye. Ntukize mu mufuka sha. Akiraremeye wagira capfuye, ariko none kirapfuye. Mana yanjye, pfukama ahangaha ngusaba imbabazi banjye kugira ngo bazabone imbaraga zawe, kugira ngo bazabone ibita. Ni bibi. Biri gupfira hese, biri gupfira he, ko nari mperutse no kukubona? Biri gupfira Yesu. None ko hari umutipe nzambiye muri iyi minsi, asigaye aranca inyuma ngo kandi ngo ni inshuti yanjye mwa. Mbese ubu wabuze ikintu umukorera nk'umuntu wo Nabuze ikintu mukorera si none ko mubwiraga ko mbonaga muri abarara, uri kubyumva neza, ni ukumwica. Yesu we! Ubu hari ikintu wamukorera cyihuse ku buryo atazongera kuguca inyuma burundu? Umva se, uri umurara ndabizi, ntiwabura urwenda, siko bimeze? Turamufata numukebeshe mu mugongo. Nakubwiye ngo ni urwembe wampa nkamukeba tukarumubagisha mu mugongo. Ariko rero urwembe si ngombwa, hari indi nama nziza nakugira yihuse wahita umurangiza bitagutindije. Inama yindi ngaho yimbwira. Ubu ngubu uramutse ubonye nk'umufuka, ukamufata ukamukatagura. Nawuzanye. Wawuzanye? Nawuzanye. Ikibazo cyakemutse rero. Numubona nuguhita tumushyira mu mufuka byihuse. Si uyu? Uyu ni we. N'ibiki mugambi? Uyu ni we. Unari kunziza umugore wawe sha. Wowe umenyera kuca inyuma. Nijya soze umugore mwiza. Indaya mbaya! Nijya Byose n'uyu. Muyatse amafaranga ganje mugahambirwa. Amafaranga yawe. Hajya ngo urihope w'ijenda sha. Niho pe ujenda sunzi. Nigakubye sigusoza umugore mwiza. Nasezeranye nawe urwo ruhaza umuntu yarusabye. Ntukize mu mufuka sha. Mushiremo ndaguhemba. Tezere n'umugore wanje wa mbesire we, ejo bundi nagiye mu murenge uje kungunza ahubwo ruto. None mugiye Cyangwa kumwicisha. Fata ngo uteruze sha, uje kumuroha hano hirya hari umugezi, uje kumurohamo. Nayikubita n'inkono. Fata ugende umutereremo. Siko kiremeye. Kiraremeye wagira capfuye, ariko n'ubundi kirapfa. Terura, terura, ikijage. Iki ndacica. N'isura ye irakora ntahari ijana sha. Ntabwo kirashaka. Oya, ndayijanagiye. Kumenya ariko kidashya ndacica n'ubwica ndagica mu duce kijya kuci. Ndakubwiye ngo usohoze umugore. Amafaranga ngo ruje gushukisha umugore wanjye, ayo mfite sinagiye mu murenge ubukwe nakoresheje. Ushaka kunyica sha, ushaka kunyica sha. Sigera. Ushaka kunyica sha. Ndakwicanye. Ewe. Wa mbesire. Ushaka kunyica kubera umugore mwiza wawe sha. Ugiye kuza nijoro naraye muriye gahambirwe. Niyo mpamvu nawe ndakwica. Na nijoro narayeyo amo. Yewe we, ushaka kunyica sha. Neza mbesire. Ushaka kunyica sha. Hello. Umuginga namurangije njewe, ariko mwumva ari hafi yanje, namurangije, igisigaye ni ukumushyira mu mazi ifi zikamujya. Noneho urumva muye mukata mu duce duce, oya, amafi yo azamwiciramo uduce. Urumva ihute si ntabwo uraza kumfasha. Noneho uretse, ariko uretse, ihute, ihute. Ntabwo nkwereke cari ngo kigiye kunyica rero, gifite umugore mwiza none kiri kunyica, gifite umugore mwiza none nicyo kiragira ngo. Wowe iki nyine ndi hope ujenda, none si ko banze kumfasha, nje ngiye kukihirikiramo ibyo ngibyo bikureba, ariko nawe ntagire ikintu uzambara byari byamenyeye kuvuga ngo ndakugurira njyewe. Irambwa yasohoje umugore mwiza ndaragayo, none iri kubinziza, yarizi ngo idushe ubwenge nigahambi izihirikemo ibi byatsi. Yarizi ngo yandagigira akahambirwa, irakarindagira akagwa muri iyi nyamutukura yonyine. Umva, kubera n'izo mpamvu uriya mugore sozanye umugore mwiza, ngiye kuja mujya cyari kizi ngo cananyishe, kizi ko napfuye, kirajya kiragira ngo ni umuzimu uri kuja iwe, niyo ndaje ndarara buretse ndakwereka. Ngiye kugihirikamo nyine. None si njyewe cyakomeza kuza kiramenyera na ruriya ruhara rubi njyewe, maze nuko nkabyemera nagishyizemo nacishe, igisigaye ni ukugisunika mu mazi maze kije gupfa, kizagwe muri Nyabarongo.